Umugoro mwiza kuri mwe mwese mudukurikiye tubaha ikaze ku iteganyagihe ryo kuri uyu wa mbere mugiye kugezwaho na Alphonsine Musanganire. Twagize ikirere cyaranzwe muri rusange n'imvura yagaragaye ku masaha yo ku gicamunsi henshi mu gihugu, uretse ko mu ntara y'Iburasirazuba habonye imvura no mu masaha ya mu gitondo. Ifoto rero yafashwe na radari iratwereka yuko n'ubundi ibice by'igihugu ku masaha ya saa cyenda byakomeje kugaragaramo imvura. Turanateganya ko muri iri joro imvura ikomeza kugaragara kugwa mu bice byinshi by'igihugu, cyane cyane by'intara y'amajyepfo ndetse n'iby'intara y'iburengerazuba. Ejo rero mu gitondo nta mvura duteganya. Mu ntara y'amajyepfo igipimo cy'ubushyuhe kizagaragara kiri hasi n'idogere selisiyusi 16 zizaboneka mu karere ka Muhanga. Dogere selisiyusi 10 nicyo gipimo cy'ubushyuhe kizapimwa ku munsi w'ejo kiri hasi, ndetse iki gipimo cy'ubushyuhe kizaboneka mu karere ka Nyabihu. Ni ukuvuga ko mu gihugu hose Nyabihu ariyo izakonja. Dukomeza turareba mu majyaruguru y'igihugu, naho nta mvura duteganya ku masaha ya mu gitondo. Burera niyo ifite igipimo cy'ubushyuhe kiri bugaragare kiri hasi, kiteganijwe kungana na dogere selisiyusi 13. Mu burasirazuba bw'igihugu naho nta mvura duteganya ku munsi w'ejo ku masaha ya mu gitondo. Dogere selisiyusi 16 nicyo gipimo cy'ubushyuhe kizaba kiri hasi muri intara, ndetse kikazaboneka mu bice byinshi byaho. Uretse Nyagatare hazaboneka dogere selisiyusi 17. Umujyi wa Kigali nawo nta mvura duteganywamo ku munsi w'ejo ku masaha ya mu gitondo. Imvura rero turayiteganya ku masaha yo ku gicamunsi mu bice byinshi by'igihugu. Tugiye kureba uko ibice bigiye bitandukanye bizagaragaramo ikirere kizaba kirimo imvura ndetse n'inkuba. Aha ni mu ntara y'amajyepfo, ndetse n'igipimo cya dogere selisiyusi 25 zizaboneka Muhanga, akaba arizo zizaba ari nyinshi kuruta ahandi. Mu ntara y'Iburengerazuba naho hateganijwe imvura izumvikanamo inkuba, dogere selisiyusi 25 n'ubundi zizaboneka mu majyepfo y'iyi ntara. Mu majyaruguru y'igihugu naho ku masaha yo ku gicamunsi turateganya ko hazaboneka imvura izumvikanamo inkuba na dogere selisiyusi zizagera kuri 23 mu karere ka Rulindo. Nyagatare niyo izaba ifite igipimo cy'ubushyuhe kizaba kiri hejuru muri mu ntara y'Iburasirazuba, ariko naho hakazagaragara imvura izumvikanamo inkuba. Ni ukuvuga ko muri intara naho ku masaha yo ku gicamunsi hateganijwe imvura izumvikanamo inkuba kimwe no mu mujyi wa Kigali. Dukomeje rero kugira ibihe by'imvura, turateganya ko n'ubundi ku munsi w'ejo kuwa kabiri no kuwa gatatu tuzabona imvura mu gihugu. Bikaba rero biterwa n'uko ahenshi n'ubundi turimo kugana mu itangira ry'igihembwe cy'umuhindo, aho duteganya yuko mu ntara y'Iburengerazuba n'iy'Amajyaruguru mu bice byaho byinshi mu gihe cy'umuhindo kizatangira hagati y'itariki 29 na tariki 9, naho ahandi hasigaye ahenshi imvura izatangira hagati y'itariki 9 na 19. Ku munsi w'ejo rero hateganijwe ko izuba rizarasa saa 11:56 za mu gitondo rikarenga saa 12:06 z'umugoroba. Mwakoze gukurikira iteganyagihe, tubifurije kugira ijoro ryiza.